Ndabasuhuje kandi mbifurije umunsi mwiza mwese mwahisemo kujya mubana na Hand of God mu biganiro bitandukanye tugenda dukomeza kugenda tubagezaho. Uyu munsi rero utu tugiye kuvuga kuki? Uyu munsi kuri Hand of God tugiye kurebera hamwe bimwe mu bijyanye na filime nshya igiye gusohoka. Release date is July 31, 2026. Ese iyo filime warakeka ari iyihe? Iyo filime izasohoka kuri izo tariki 31 z'ukwa kabiri 26 nta yindi, ni filime yakunzwe cyane, yakunzwe n'abatari bake kandi nziza mu by'ukuri yari bikwiye gukundwa. Ni filime ya Spider-Man. Iyo filime ikaba yarakunzwe cyane n'abatari bake kuri iyi si yacu. Izasohoka 31 z'ukwa karindwi 2026. Spider-Man, iyo filime rero trailer yayo zikaba zikomeje kugenda zicicikana hirya no hino, bikomeje kugenda bigenda neza kabisa, ibintu byose bizagenda bijya mu buryo. Iyo filime rero izasohoka kuri izo tariki. Reka twivugire ku mugabo, umusore wayikinnye, Peter Parker. Ese uyu musore bimeze bite? Reka rero twivugiraho. Uyu musore Peter Parker yakinnye muri iyi filime. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri iyo ntwari izwi ku isi hose, Spider-Man. Ni inkuru y'umusore usanzwe wahindutse intwari ikomeye ikiza abantu buri munsi. Ubwo ni Peter Parker, Spider-Man. Peter Parker yari umusore usanzwe wiga mu ishuri kandi akunda siyansi cyane. Umunsi umwe yari umwe n'igitagangurirwa cyahinduwe n'ubushakashatsi, ubuzima bwe buhita buhinduka burundu. Uwo ni Peter Parker. Uko yabonye imbaraga nyuma y'icyo gikorwa, Peter yabonye imbaraga zidasanzwe ubwo yari ziturutse ku kurumwa n'icyo gitagangurirwa: kuzamuka ku nkuta, kurasa imigozi, imbaraga n'umuvuduko udasanzwe. Ubwo kurasa imigozi ni kumwe agenda asohora indodo. Isomo rikomeye twakura muri iyi filime: Uncle Ben. Nyuma yo kubura umubyeyi we w'umujyanama, ubwo ni Uncle Ben, Peter yize isomo rikomeye: imbaraga nyinshi zijyana n'inshingano nyinshi. Aho niho yahisemo kuba intwari. Peter Parker yahisemo kuba intwari nk'uko bikina muri iyo filime. Abanzi ba Spider-Man ijwi: mu rugendo rwe, Spider-Man yahuye n'abanzi benshi barimo Green Goblin, Dr Octopus, Venom, Electro. Ibyo byose nibyo twagiye tubona muri iyo filime. Bose bashakaga kumurwanya no kumubuza gukiza isi. Ubwo ni abamubangamiraga muri bya bikorwa bye byiza twagiye tubona akora muri iriya filime. Inkuru ya Spider-Man itwigisha ibintu byinshi: gukoresha impano neza. Ubwo ibyo ni bimwe mu byo igenda itwigisha, harimo nko gukoresha impano neza, kudacika intege, gufasha abandi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni urugero rw'uko umuntu usanzwe ashobora guhinduka intwari. Uwo ni Peter Parker. Iriya filime irimo isomo rwose, irimo isomo ridasanzwe pe. Spider-Man si inkuru y'intambara gusa, ni inkuru y'ubuzima, amahitamo n'inshingano. Ese wowe wakoresha ute imbaraga zawe niba waba uzifite cyangwa se niba wari uzifite? Ese wowe urabyumva gute kuba iyi filime isohotse, igiye gusohoka? Izasohoka kuri 31 z'ukwa karindwi 2026. Ikaba ari Spider-Man. Trailer yayo irimo kugenda trendinga hirya no hino. Ese wowe urabivuga iki? Iyi ni Hand of God yakugezaga iki kiganiro. Turakomeza kugenda tunaba updatinga no ku bindi byose bigenda bigerwaho hirya no hino. Uyu wakugezaho ikiganiro kuri Leonce. Murakoze, ciao ciao.